Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti za Nature de la Médecine, hano ku isoko rya Base, uyu munsi turagaruka ku ndwara z'amarozi. Hanyuma nyine indwara z'amarozi, iki kiganiro tukaba tuzagikomeza tugishyira mu ma episode atandukanye kugira ngo abantu bamenye neza impamvu bivuza indwara z'amarozi. Rero indwara z'amarozi murazizi ko zigira ibimenyetso byinshi cyane. Ubutaha tuzarebera hamwe ibimenyetso biranga buri ndwara y'amarozi kugira ngo ibintu byumvikane neza, abantu babimenye, bamenye n'uburyo ki babyivuza. Kuri Nature de la Médecine hano kuri Base tukaba tuvura indwara z'amarozi, zaba izo abantu bariye, amarozi abantu bariye, bwaba ari uburozi abantu batezwe cyangwa abantu batega abandi, bwaba ari uburozi abantu bahuhera cyangwa se bafutera cyangwa se boherereza abandi, zaba indwara z'amarozi zakozwe bakoresheje amahembe cyangwa se ibitega cyangwa se amashitani cyangwa se roho mbi cyangwa se amagini cyangwa se abamarayika runaka. Iki gihe zaba indwara z'amarozi zishobora guteza umwiryane mu bantu cyangwa se urwangano mu bantu cyangwa se ubugome, zaba indwara z'amarozi zishobora kuba zifata abo ari bo bose. Hari ubwo usanga abantu baciye indasago ku mubiri, hari ubwo usanga abantu barwaye indwara z'uruhu, hari ubwo abantu baba amarozi yabateje indwara zigiye zitandukanye bitewe n'izo arizo. Uyu munsi tukaba tugiye kuvuga rero kuri izo ndwara uburyo akenshi yenda mu gihe tutarinjira mu kiganiro nyacyo cy'indwara z'amarozi, ubu tukaba tugira ngo mumenye ko dufite umuti hano kuri Nature de la Médecine Base, Rurindo, mu majyaruguru. Tukaba dufite imiti itandukanye, imiti ituruka ku bimera cyangwa se imiti ituruka ku nyamaswa cyangwa se imiti ituruka ku butaka cyangwa se imiti ituruka ku mazi cyangwa se imiti dukoresha yirukana ayo mashitani, yirukana izo mandwa, yirukana ubwo burozi, yirukana ibyo binyabubasha baba barogesheje. Rero si uko yenda tubivuga, ni umurimo dukoze igihe kirekire, ni umurimo dukoze imyaka myinshi cyane, ni umurimo twavukiyemo, niyo kamere yacu, niyo karande yacu, niyo gisekuruza cyacu. Turabivura kandi neza kandi mu buryo bwizewe. Abantu bose bafite ikibazo cyo kuba bararozwe, baba bararozwe amashitani, baba barashyizwe mu bazimu, baba barashyizwe mu mahembe, barashyizwe mu bitega, baba barashyizwe muri za nyaburezi cyangwa se bararozwe ibihato cyangwa se bararozwe ibihindi cyangwa se imandwa izo arizo zose, ni karibu ko baza hano kuri Nature de la Médecine kuri Base tukabavura. Abantu, ariko abantu bajye bamenya ko abantu bavuga ko bavura ibintu ntabwo bavura batabizi. Ubizi, kugira ngo ubone ibyo uvura ni uko uba uzi uko bifata n'ikibitera n'aho bituruka. Akenshi rero abavuzi gakondo si uko ntabwo baba bazi gutanga umuti gusa, baba bazi no kuba bayikoresha. Bivuze rero ko yenda ntibibuza ko abavuzi gakondo nkatwe tuba tuzi ibintu tugeragezwa n'abantu bashaka kureba ubuhanga bwacu aho bushingiye, ariko birangira batsinzwe, bagaragaye cyangwa se bitabahiriye. Hano rero kuri Nature de la Médecine ni karibu abantu. Dore muragenda mubona imiti tugenda dukoresha tuvura indwara runaka, cyane cyane uyu munsi tukaba twita ku ndwara z'amarozi. Tukaba tugiye kuzakurikizaho uburyo ki ubwo burozi runaka, kuko dutanga imiti, haba umuti wo kuruka kugira ngo uburozi bukurimo bukuvemo, umuti wo kuruka no kwituma kugira ngo uburozi wariye bukuvemo, waba umuti wo kwisiga kugira ngo ibyo bakohereza cyangwa bagutongera bikuveho, cyangwa bagutega bikuveho, waba umuti wo gutegura aho utuye n'amasambu yawe waba uhinga kugira ngo. Barayoroze ngo atera, tuguha umuti, yaba isambu ushaka kugurisha kugira ngo ubone abayigura yarazinzwe cyangwa yararozwe, cyangwa se ikibanza barakiroze, cyangwa se inzu barayiroze kugira ngo itabona uyigura, cyangwa se ibindi bicuruzwa waba ufite kugira ngo bitagurika. Hari abashobora kuba babiroga kugira ngo bigumaho. Ibyo byose tukaba dufite uwo muti. Uwo muti uragufasha ukagurisha bya bintu byawe bashaka kugurisha. Rero kuri Nature de la Médecine hano kuri Base, abantu ni karibu hirya no hino mu gihugu, haba mu Rwanda, haba mu Buganda, haba muri Tanzania, haba muri Congo, haba mu Burundi, haba muri Amerika, haba mu Buraya, haba mu Bufaransa, haba mu Bubiligi, haba muri Canada, haba mu bihugu byose, uwo ari we wese ukeneye umuti ni karibu, twamufasha kandi akaza tukamufasha. Haba mu gihugu hose, haba muri Kigali, haba mu majyaruguru n'amajyepfo, uburasirazuba n'uburengerazuba, haba uturere twose two mu gihugu cy'u Rwanda, ni karibu ku ivuriro Nature de la Médecine hano kuri Base, ivuriro ryabaye ubukombe, rivura kandi rivura neza, kandi ritagoranye, ritagorana mu kuvura indwara zifata abantu. Ni karibu rero ku ndwara z'amarozi, ku ndwara z'amashitani, ku ndwara z'abazimu, ku ndwara z'imandwa, ku ndwara z'ibitega, ku ndwara z'imyuka mibi, z'amagini n'amashitani n'abamarayika, byose tukaba tubivura mu buryo buboneye. Ibihe byiza, murakoze kandi Imana ibishimire.